Yes, welcome again to our YouTube channel. Ngira ngo ku munsi w'ejo washize abantu benshi babonye ikiganiro kivuga ngo Perezida Paul Kagame yagiye muri Qatar kuganira na perezida waho by'umwihariko kugira ngo barebere hamwe uburyo ikibazo cya Kongo gishobora gukemuka hamwe n'u Rwanda. Ariko by'umwihariko nta n'ukundi ari n'icyo ngicyo cyari cyajyanye Perezida Paul Kagame. Ahubwo Perezida Paul Kagame yari yagiye muri Qatar kugira ngo ajye kwisabira intwaro, wasaba ubufasha bw'amafaranga ndetse anabashe kubereka uburyo UN cyangwa se ONU itari gukemura ikibazo cyo muri Kongo kugira ngo igihugu cy'u Rwanda kigire amahoro ndetse na Kongo ireke kugomeza kwishora mu bintu by'intambara. Ariko bitewe n'uko Perezida Paul Kagame ari kubona abaperezida bombi yaba uw'u Burundi ndetse n'uwa Kongo bagomeje kwitotombera igihugu cy'u Rwanda bavuga ko isaha n'isaha bashobora kugitera, Perezida Paul Kagame byatumye yerekeza mu gihugu cya Qatar rwose ajya kwisabira ubufasha bw'intambara. Bimwe mu bikoresho yazanye rero ibyo tugiye kubabwira muri kino kiganiro kigufiya kugira ngo tubabwire ese ubundi perezida ahagaze gute cyangwa se imitekerereze ye igarukira cyane ko nubwo tutabimenya ariko avuga ko aho kugira ngo abanyarwanda bahungabane we yakemera agapfa aho kugira ngo abone abantu bari kwangiza ibyo yahuruhiye, abaturage be ibyo baruhiye, aho bavanye igihugu nabo bamaze kukigeza, we yapfa aho kugira ngo abone abaturage be bari kwicwa n'abantu nka bariya cyangwa se n'abantu bafite ingengabitekerezo nka ziriya. By'umwihariko we aba anatanga isomo rivuga ngo ese ubundi ko muba muvuga gutya ntabwo mwagize mubona ibintu byabaye mu Rwanda ngo bibabere isomo, murebe uburyo abantu bajya bamarana bapfa ubusa bibabera isomo. Akaba ariyo mpamvu rero Perezida Paul Kagame agomeje kugenda azenguruka hirya no hino agenda yiyakira ubufasha bw'intwaro. Ngiye tujye kubana muri kino kiganiro ngo wahe ikaze ndi Isaac Sibomana, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo untere inkunga, ujye no hasi urebe video nakoze y'uburyo abanyeshuri bari bagerageje kuroga abandi babakatiye bakabajyana aho bafungira abagore ku Gikongoro. Reka rero twikomereze. Perezida Paul Kagame rero ubwo mwabonaga yagiye mu gihugu cya Qatar, ngira ngo no mu minsi ishize mwabonye Madamu Kagame yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Donald Trump akamwakira yishimye, akamwakirana urugwiro. Ariko perezida w'u Burundi yashyika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakamuca amazi ku buryo aho kugira ngo ajye kwakirwa n'abantu bakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahubwo bamwohereje aba First Lady b'abaperezida bo muri Afurika bagiye bava mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye bagiye muri Amerika, aba ari bo baza kumwakira. ubona ko nyine bamuciye amazi, banamusuzuguye, mbega bamufashe nk'udafite n'icyo amaze. Ibi ngibi rero nyuma y'iyo minsi Madamu Perezida Kagame agiye muri Amerika, ndetse uriya Donald Trump akavuga ko umuperezida wa mbere yemera muri Afurika ari Paul Kagame, kuko abona ko we igihugu cye ni gitoya, ndetse akaba nibaza n'impamvu ahubwo cyagomeje guzonga ibindi bihugu, ndetse ubona ko ari agahugu gatoya kari hagati y'ibihugu bigiye bikomeye. Ariko by'umwihariko Perezida Paul Kagame reka tugaruke ku bitwaro yagiye gusaba cyangwa se yagiye kwakaho ubufasha mu gihugu cya Qatar. Igihugu cya Qatar ubwo Perezida Paul Kagame yageragayo ntabwo yagiye ngo asabe imbunda ibiki, hoya yagiye asaba, mbere na mbere yasabye hari amarobo yaje arwana arasa amasansu gusa, ayo marobo aba ameze nk'imbwa. Ayo marobo niyo yagiyeyo bamuhaye amarobo menshi, bamuhereza indege z'intambara, bamuhereza ibimodokari by'intambara, bamuhereza n'ibisansu bikomeye cyane, ku buryo mbega perezida yamanutse hariya muri Qatar yikoreye igikoresho ubwacyo gishobora guhabura igihugu cya Kongo udashyizeho n'icyo bari basanganywe. Ndetse twibutsa ko u Rwanda nubwo rwagaragaje air defense system, urabona nka ziriya bari bazikuye mu gihugu cya Pakistani, ndetse n'ibindi bikoresho byinshi baba bagiye bakura mu bihugu byinshi bigiye bikomeye, kuko ndetse binatandukanye ko Perezida Paul Kagame ni umuntu ugerageza kubana n'abaperezida benshi, kandi akanagira n'uburyo nyine aba agomba kubakuraho ibintu bishobora kugirira igihugu umumaro. Paul Kagame ntabwo ari kuzenguruka hirya no hino yaka ibintu bijyanye n'ibiryo, oya, ahubwo ari kugenda akaka ikintu kijyanye n'igikoresho, ku buryo umunsi Kongo yapfunnye ikataka igihugu cy'u Rwanda nyine bazabihagazeho, kuko
kuba waba ufite ibiryo ariko nta mutekano ufite nabwo biragatsindwa, kuko n'ibyo biryo ntabwo ushobora kubona aho ubirira, ahubwo byose aba ari amarira. Akaba ariyo mpamvu rero Paul Kagame yagiye muri Katari ajya kuganira na perezida wawo kugira ngo barebere hamwe igihugu cyo muri Congo, ndetse banashake uburyo bagikemura, ariko perezida yamubwiye ko Kiseketi yagomeje kuvuga ko agomba kwataka u Rwanda uko byagenda kose. Akaba ariyo mpamvu rero Paul Kagame yatse intwaro kugira yake ibindi bintu byose, akaka umusada w'intwaro, ndetse akazanamo ibibunda bya burende, akazanamo zirambwa z'amarobo. Zirambwa zirakatsindwa kuko amasansi irasa mu isegonda rimwe, ni nk'aho indege ishobora kurekura mu isegonda rimwe. Akaba ariyo mpamvu rero twakomeje kuvuga ngo wenda Paul Kagame reka dutegereze niba koko n'ahandi hantu henshi azagenda hakura ibikoresho. Ariko nk'ejo bundi madamu perezida Paul Kagame yagiye muri Amerika, asengera igihugu cya Amerika, ava perezida Donald Trump yishimye avuga ko perezida Paul Kagame ariwe perezida ubundi wakabaye icyitegererezo hariya muri Afurika, ndetse no mu bindi bihugu byinshi no mu masiteti ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko ngo ni umuperezida wakuye igihugu cyiwe kure, kandi mu myaka mikeya akaba acyubatse akakigeza kure, kandi abandi benshi banagiye ku butegetsi igihugu cyabo kimeze neza, ahubwo bashyikaho bakagishwanyaguza bakagihindura amashweka. Rero akaba ariyo mpamvu abantu benshi bagomeza kwibaza ngo ubundi Paul Kagame bimeze ute, kandi ikindi kintu Kagame atajya akora, ntajya agaragaza igikoresho cyangwa se intwaro igihugu cye gishobora kuba gifite. Akaba ari nayo mpamvu ubundi igihugu cya Congo gihorana ubwoba kuko ntabwo kizi ibikoresho igihugu cy'u Rwanda gifite. Reka ngushimire we twabonye muri kino kiganiro, ngusaba gukora subscribe kugira ngo